Jenoside yabaye mfite imyaka ibiri, nabuze umubyeyi, mbere n'abavandimwe babiri. Yakuze mu buzima bugoye kuko hari intangiriro y'ubuzima kandi umuntu atangiriye kuri zero. Ibintu byose byari byaragiye, amazu barasenye. Jenoside yabaye mfite imyaka ibiri, niyo mpamvu nta bintu byinshi cyane, nta image ya Jenoside nzi nk'uwayibonye, ariko ingaruka zayo uko umuntu agenda akura niko agenda amenya Jenoside bitandukanye n'uko mu gihe cyayo umuntu yanganaga. Icyo gihe Jenoside yabaye twabaga i Nyamasheke, niho twarokokeye. Mu by'ukuri uko umuntu yakuze, yakuze mu buzima bugoye, yakuze mu buzima bugoye kuko hari intangiriro y'ubuzima kandi umuntu atangiriye kuri zero. Ibintu byose byari byaragiye, amazu barasenye. Nk'umwana icyo gihe numvaga ari nk'ubukene busanzwe, ariko mu by'ukuri ntabwo bwari ubukene busanzwe cyangwa bwari ubuzima bubi busanzwe, ahubwo zari ingaruka za Jenoside. Kuva umwana yiga, kuva ndi mutoya niga primaire, niga secondaire, kugera kuri kaminuza, hari support umwana akenera ku mubyeyi ntabonye. Icyo ni ikintu gikomeye, ariko hamwe na leta yaradufashije mu buryo bwo kwiga, yaradufashe turiga, yenda iyo bitaba gutyo hari n'abatari kwiga, ariko leta yatubereye umubyeyi. Naho ababyeyi bamwe bapfuye, ariko leta yarahatubereye. Ntekereza yuko ku bijyanye n'amashuri turashima leta ko yaradufashije. Mu cyimbo cy'ababyeyi bari kutwishyura minerivare, leta yarahabaye. Ikindi kibazo cyabaye noneho ahandi umuntu atangiye gukura, umwana cyangwa umuntu wese yirefera ku babyeyi biwe. Tuvuge nkanjye ndi umugabo, ariko iyo ujya kubaka urugo ureba ukuntu ababyeyi bawe bari babanye. Ayo mahirwe rero twebwe ntabwo twari tuyafite, ariko bidusaba kwiga cyane, tugakoresha ubwenge cyane kugira ngo tumenye uko tugomba kubaka ingo ntandi tubirebeye, tukarebera ku yindi miryango. Sometime urumva ni ibintu byinshi bijya bikomeye Jenoside yagiye ikora, bituma umuntu akura nabi cyangwa akura mu buryo bugoranye akarinda abaye umugabo. Ikintu cya mbere cyatumaga umuntu yumva afite imbaraga, yumva afite n'icyizere cy'ubuzima, ni leta. Leta aho wabona gucitse intege, wabonaga ubufasha bwa leta buraje, ukabona icyizere cy'ubuzima kirahari. Mu by'ukuri ahanini leta yabaye umubyeyi w'abantu benshi barokotse Jenoside, bose barokotse Jenoside kuko yabaye aho ababyeyi batari bari. Ntekereza ko mu buzima busanzwe iyo umwana acitse intege, umubyeyi ni we umuzamura. Niyo leta yaradufashije mu kuzamuka, mu kwiga, mu kwiteza imbere. Ntekereza yuko n'andi mahirwe nagize, noneho naje gukina umupira nyuma, nyine umupira noneho sosiyete ngiyemo iba nk'umuryango. Buriya ukuntu siporo ihuza abantu benshi, abantu benshi, mbese ikibazo wagira cyose sosiyete urimo ugasanga ntabwo bikomeye cyane. Umupira ni ikintu gikomeye kiruta ku buzima bwanjye, kuko mu buzima bwanjye ndi mutoya akenshi nabagaho nta byishimo bimura nabyo, akenshi ari ubuzima bw'agahinda. Ariko ntangiye football byaranyendutse, ibyari agahinda byabaye nk'ibishira, ahubwo ntangira kubona ibyishimo, ntangira kubona abantu, ntangira kugira ibyishimo bidasanzwe ntigeze ngira ndi mutoya. So umupira waramfashije cyane mu kwiyubaka no mu gukomera. Kwibuka ni kimwe no kwiyubaka ni ikindi. Kwibuka twibuka amateka yaturanze, twibuka amateka yacu y'igihugu cyacu, noneho kwiyubaka byo bikaza nk'inshingano z'ibintu tugomba gukora, kandi utabikoze niwe ugomba gusafarenga. Rero mu kwiyubaka, iyo wiyubaka nk'umuntu ku giti nkawe, uba wubaka igihugu. Icyo ni cyo cya mbere, uba wubaka igihugu. Iyo uteye imbere, igihugu gitera imbere. Rero ugendeye ku aho tugeze cyangwa aho igihugu kigeze, hari icyizere cy'ubuzima. Hari icyizere cy'ubuzima bituma umuntu afite inyota yo kugera imbere, kandi akahagera ahagaze neza, kugira ngo nawe iryo terambere, ibyo byiza by'igihugu azabisarure nawe ari umugabo uhagaze. Nk'urubyiruko rero, ikintu cya mbere narubwira cyangwa inama nabagira ni ukumenya amateka y'u Rwanda. Icyo nicyo cya mbere, bakamenya amateka yaturanze, akabafasha guhangana n'abapfobya. Kuko hanze kuri social media hari abantu benshi bakoresha imbuga nkoranyambaga bapfobya Jenoside. Rero icyo gihe bishobora kuyobya urubyiruko, batabaye maso urubyiruko rwayoba. Kandi ikindi nyuma y'icyo ngicyo, ntabwo leta izagenda ngo
ujye mu ntambara ya social media. Ntekereza yuko ntabwo bazaba bari gucunga umupaka FDL itinjiramo izo ntambwe zitashaka kongera kugaruka ngo bane n'umwanya wo kujya guhangana n'abo bantu. So nk'urubyiruko rero ni inshingano zacu guhangana n'abo bantu, guhangana n'abo bantu twirinda yuko bakomeza gushyira virusi mu rubyiruko. Nk'umubyeyi ndikorera igihugu, ngomba kwigisha umwana indangagaciro za na kirazira bituranga agakura azi ikibi n'icyiza. Ntekereza yuko nk'urubyiruko rushobora kwijandika mu bintu by'ingengabitekerezo akenshi biterwa n'ababyeyi babo. Ababyeyi bashobora kubaganiriza nabi bitewe n'ikimwaro cy'ibyo bakoze, bigatuma abana babo bakora bari muri uwo mugeso. Byaba byiza abana bamenya ukuri, bakamenya ikibi ku buryo aho bazakibona hose bazacyamagana. Umuntu wese agomba kumenya ko jenoside ari ikintu kibi. Nta nubwo kukivuga ngo ni ikintu kibi wagisanisha n'ibindi, ni ikibi kiruta ibindi. So kuba wavuga ngo icyumweru kimwe cyo kwibuka ntabwo mbonye uko njya mu byanjye sindi butwike, ibyo ngibyo ni ukwishuka cyane, kubera ko hatari amahoro ntabwo hatwika. Icya mbere rero tugomba kwibuka ikintu kibi cyatumye amahoro abura mu Rwanda, tukakirwanya. Ntabwo kuba utasohoka ngo ujye mu byawe ntabwo bivuze yuko udafite amahoro. Hari amahoro, niyo mpamvu utekereza ibyo ngibyo, ariko kugira amahoro aboneke hari ibyabaye. Rero ibyo byabaye abantu bose aho bari bava bakagera bagomba kubiha agaciro kandi bakaba bakabyirinda. Kandi ikindi ni igihe cyiza ku bantu barokotse jenoside, kuko ni igihe bibuka, bakibuka ababo, bakabaririra, mbese bahura nabo mu ntekerezo zabo za buri munsi. Rero ni igihe cyiza cyo gufata mu mugongo ababuze ababo, kuko ni ibintu bitoroshye kubura umuntu uzi ko yishwe n'umuntu, uwo muntu kandi umureba afata yishe kana buryo umubyeyi yarwara agapfa, umuntu yarwara agapfa, ariko kwicara uzi ngo umuntu wanjye yishwe na kanaka ntabwo ari ikintu cyoroshye. Rero muri ibi bihe ni ukuba hafi y'abantu babuze ababo, kuko mu by'ukuri ni ibihe bitaba biboroheye. Kubabarira ni urugendo. Kubabarira ntabwo ari ikintu cyabona nta muntu yakwicaje gusaba imbabazi uhita umubabarira. Oya, kubabarira ni urugendo. Wowe ubwawe ufata igihe ukarwana n'umutima, umuntu araza akakwaporocinga wenda akagusaba imbabazi ariko aje bwa mbere, nta nubwo watuma munabivuganaho, ariko bigenda gake gake. Ntekereza yuko nkanjye ubwo yazaga gusaba imbabazi mu by'ukuri sinashakaga no kubyumva. Nasi umuntu yishe aza gusaba imbabazi, ariko nyuma uko iminsi ishira, uko ureba icyerekezo cy'igihugu, ukareba gahunda ya leta, akenshi urareba kuvuga ati nubwo byabaye ko ntabwo nzajya kumwica nanjye, ntabwo izo mbaraga wazibona. Rero ukabona ko nta kindi ugomba gukora kitari kumubabarira. Iyo umaze kumubabarira nawe uhita ugira amahoro mu mutima. Ntekereza yuko akenshi niyo ubona uri bize mu kazi, ufite ibindi byo gutera imbere, ntabwo igihe cyo kujya kurwana n'umutima wanze kubabarira. Uramubabarira nubwo atagusaba imbabazi, umutima uramubabarira kugira ukore ibindi. Ubaye ufite inzigo ku mutima we ko hari umuntu utababariye, bituma kenshi udashobora gutera imbere. Kubabarira ni process, ntabwo kubabarira biza ngo denku isobabarire umuntu, biza gake gake ugera ukabona waramubabariye ku mutima ukumva urera.